niwa kiyovurimo mu bari suspended kereka niba federasi itabasohoye ariko kiyovuye ndibafite reka twibarize nyirubwite umutoza Mateso Jean de Dieu mwaramutse neza muri kiyovu mumeze mute kiyovu turaho tujya mu mitorozo kanya sarine ko mwatinze kujya Nyagatare mwabantu mwe kandi Nyagatare bakaniye muri muyahe Leonidas yarababajije ubu ntimwaba mwatinze kujya Inyagatare koho bakaniye ni byiza iyo umuntu agukaniye nawe uri mu rugo nyine rutegura nawe cyane cyane cya mbere n'imyitozo buryo nta kindi rero munategura kindi usibye imyitozo amakuru twari dufite nuko mugiye gukorera kuri Kigali Press Stadium nta cyahindutse niho mugiye gukorera imyitozo mbona turi bukorere kora bona abayobozi bazatse iki kibuga kora ikibuga cy'Inyagatare kijya kumera nk'iki ngiki neza hanyuma ubwo biteganyijwe ko mumanuka Inyagatare ryara b'Inyagatare babitegura ryari Inyagatare ntacyo batwiteguramo cyangwa bazatubona ku kibuga twaje gukina mwigendere mwicecekera mwigendere runono nta wamenya hanyuma muri Kiyovu Sport ku rutonde rw'abakinnyi batemerewe gukina umunsi wa 29 ntawe Kiyovu Sport twabonyeho usibye ko bijya bibaho ko federasi batangaza ariko bakaba bahari ikipe yo ibazi nk'uko byabaye no ku Mavubi abakinnyi bawe barahari nta uri suspendi nta ufite imvune tugira amahirwe burya kubera ko turi manager tuba turi kumwe isaha n'isaha umunota ku munota ewe afite n'ahantu abyandika ariko kubera ko amenyereye iby'umupira yagombye kuba yatubwiye kugeza uyu munsi kwa gatanu ariko kugeza iki gihe nta suspension twebwe turagira nta mvune abakinnyi squad yawe yose urayifite ubu aha ndashaka kuvuga nka Bertrand ndetse na mugenzi batagaragaye kuri match iheruka ibo barahari nta kibazo bafite barimo gukorana n'abagenzi babo muri group umutoza iyi match ya Sunrise mugiye gusura yavuzweho byinshi ni Sunrise yatangiye camp ku wa mbere ni Sunrise ya kaniye mwebwe muri Kiyovu mwayihaye agaciro ki nta gaciro twayihaye urabona icyo tujya gukina icyangugu nabyo niko byari byavuzwe twagenyaga tujya gukina n'igisenyi niko byari byavuzwe kuri za etenseri hanyuma tujya ni Musanze warabyumvishe ariko twebwe ntabwo tubiha agaciro twebwe duha agaciro ni iki ni abakinnyi bacu bafite ubushobozi ubwo rero turi mu myitozo dutegura match ibindi byo nta nubwo twebwe bitureba rwose ni ibyabo nk'abayobozi babo icyo bashaka gukora bo nta bakibabuza niba bamaze icyumweru niba ari bibiri natwe twebwe turimo gutegura ikipe yacu ariko Sunrise ni ikipe yabatsinze mu mukino ubanza yego ntabwo mwumva ko ari umukino utandukanye niyo yindi mwarimu utanze urugero narwamagana yaradutsinze iwabo narwamagana yaradutsinze iwabo natwe tuzagenda tuzi ko Sunrise ari ikipe ikomeye pe ni ikipe ikomeye ntabwo kuyitegura nk'uko na Kiyovu nayo ikomeye Mateso muri iki gihe Kiyovu Sport imaze imyaka 33 idatwara igikombe nta bayovu bari gushyiramo akanyabugabo ngo babegere ngo ubone hari ikintu kidasanzwe wenda mu mitima y'abayovu nacyo cyakozwe ku buryo muvuga muti support dufite iratandukanye niyo twabaga dufite mu minsi ishize yari amavuga ati Kiyovu imaze imyaka 33 idatwara igikombe kuri iyi nshuro biragaragara ko ari undi mwaka wa kabiri igikozaho imitwe y'intoki ariko kuri ubu ngubu biranayoboye habura match ebyiri nta bayovu bari gushyiramo akandi kantu katuma nka prime cyangwa se n'izindi motivation mbo twebwe cya mbere kuba tugeze hano turashima ubuyobozi bwa Kiyovu Sport turashima abafana bacu baturi inyuma igishoboka cyose ko ntibishyiramo abafana bishyiramo abakinnyi bagahita bagaragaza ingufu zabo ni nayo mpamvu rero Kiyovu igeze mu kurwanira nyine iki gikombe cya shampiyona simbogamizi nyuma yo kuva mu gikombe cy'amahoro nacyo mwashakaga mugeze muri kimwe cya kabiri ikipe mahatanira shampiyona ikabakuramo ntabwo byisha abakinnyi mu mutwe bikaba biri kubatwara intege kongera kubagarura oya icya mbere burya mu mpira maguru ni kuganiriza abakinnyi ko mu mpira maguru byose bishoboka ariko kuva ateri yadutsinda cyangwa ibya ateri twahise tugira gute tubireka kuko byararangiye n'ubundi ntabwo bizagaruka hanyuma focus yacu no kureba ibiri imbere match ebyiri ya Sunrise hamwe na Retiro
hanyuma nyuma yo gutsindwa na APR havuzwe byinshi cyane cyane kuri hagati y'ibyo watangaje kuri Bertrand ndetse nawe nibyo yatangaje ubu byarakemutse Bertrand muri kumwe ubuyobozi bwarabunze byagenze bite icyo na aho na nacyo nakivugaho nacyo nakivugaho kubera ko twebwe turi kumwe n'umukinnyi atakwana imyitozo urumva rero mvuze navuga ibitari byo kandi twebwe tumukorana n'umukinnyi imyitozo ari nawe afite ubushobozi nawe afite ubushake bwo gukina Sunrise ni ikipe imeze ite yaragutsinze urayizi urayikurikira Sunrise ni ikipe nziza muri shampiyona nabwo nazo kandi cyane zenyine kuva kuri za Espoiri za Marine izo kipe zose za Rwamagana ni ikipe nziza pe twebwe rero ikipe igiye gukina nayo ni ikipe iri mu rwego rwiza yatsinze amakipe menshi natwe iranadutsinda urimo kumva ntabwo rero navuga ngo ni ikipe mbi kandi yaradutsinze ni ikipe nziza pe ifite n'ubushobozi ifite komite nziza ifite n'abakinnyi beza natwe rero tuzagenda tugiye mu byo bita mu kinyarwanda guhangana ariko Coach Mateso ujya usigariraho abatoza ugatwara ibikombe wenda uraza kutwibutsa ibikombe watwaye ku giti cyawe ariko icyo nashakaga kubarizaho ni iyo motivation ntabwo birimo bigusunika ukavuga uti naragitwaye muri AS Kigali inshuro imwe inshuro ebyiri nasigayeho n'ubu ngubu ngomba kugitwara hari uruhare biri kugira kuri wowe mu gutegura iyi match ariko banza utwibutse ni ibikombe watwaye bo icyambere ni igikombe cyitwa Super Coupe hano kuri regionali dutsinze Rayon Sports igitego kimwe ku busa ryari icyo gihe sinibuka umwaka ariko icyo gihe Kasambunga mbere twarakoranaga aza kujya mu Budage kwiga noneho bansigira ikipe ikindi gikombe ni igikombe cy'amahoro twatsinzemo Kiyovu bari bansigiye ikipe kugira ngo ingume ni managing urumva rero ibyo ngibyo ni ibintu byiza cyane umuntu akwiye guha ingufu ikindi waruvuze ni ikijyanye n'uko kuki bansigira ikipe noneho akajya akaboneka umusaruro icyo nakubwira ni uko nakinnye umupira kandi ndi kumanaginga njyewe w'abakinnyi nta mukinnyi ushobora kuba ndi kumwe nawe cyangwa yagize gute ngo njyewe mbone yarakaye nishime ntabwo bijya bimbaho ahubwo njyewe ndamumotiva amwereka icyiza ari mu gukora avantage imufitiye avantage imufitiye ikipe n'icyo ngicyo ni mu ruhare rwo kuganiriza abakinnyi kandi no ku kibuga namubwira neza ibyo agomba ibyo atugomba gutyo uzi kumanaginga abakinnyi ariko wihangane nkomoze no ku muhungu wawe Breze Nishimwe umaze igihe atagaragara ejo bundi yari yagarutse yongeye yasubiyeyo management yeyo irakorohera bite bya Breze muri rusange mbo icyo nicyo nta kintu nakivugaho ntacyo nakivugaho kuko icyo gihe nabamvanze ibya Kiyovu kandi na mauvi ya Breze yacyo ntacyo nakivugaho umutoza turabashimiye cyane amahirwe masamasa murakoze cyane namwe ndabashimiye mugire akazi keza ubwo mu gihe ugishakisha muri Sunrise naho ngo twumve uko biteguye muri Kiyovu Sport icyo namye mvugana n'ubu nkivuga nuko nkuko tubimenyereye mu Rwanda ndetse n'abanyarwanda ubundi ikipe igeze ahangaha ntibikiri iby'ubuyobozi gusa turajya tubibona n'ikipe y'igihugu itangira mu majonjora byakomeye iri yonyine ariko byagira aho babona bigiye kuba byiza abayobozi bakuru b'igihugu bakanahaguruka na Kiyovu Sport nuko byakabaye bimera hari abantu benshi bayo bakomeye baheze wenda babitewe no kwidatwara igikombe twakomeje no kugenda tubagarukaho ba minisitiri w'ububanyi n'amahanga ba ambasaderi bandi bacuruze bakomeye aha niho nabo bakagombye kuvuga bati Juvenal ikipe ntago ari yawe noneho wenyine nawe twe twaje reka tubaterakanye none se Nyagatare batangiye gutambagiza batambagiza mu nzuri zitari zabo reka tujyeyo turi kumwe n'umutoza Gilbert niwe wayisigaranye nyuma y'imvune ya Seninga Inosa umutoza Gilbert Canavaro mwaramutse Nyagatare mumeze mute mwiteguye ariko reka duhere ku byabaye ejo nabonye bicicikana ku mbuga nkoranyambaga abantu banafashe uko babishaka bamwe na bamwe ejo Sunrise twabonye itambagizwa ibice bya Nyagatare bitandukanye ibi byari bigamije iki urumva twamaze gukina na Rutsiro ntitwabona akaruhuko kandi amakipe yandi yose yabonye akaruhuko tubigisenyera ntitwabonye akaruhuko tadukomeza imyitozo kuwa mbere tujya muri lokali nifuje nsaba abayobozi ko baduha nk'umunsi umwe abakinnyi bakarelaxinga tugashaka nk'ahantu dutemberera
bayoje aritwemerera bajya gutsendeza kagitumba kugira ku mupaka nk'abantu batarabi na nyine turaprofita gutembera Nyagatare nk'abakozi bayo tunamenye uko iteye batutembereza icyo byose bize Nyagatare n'ubwo buryo mwabonye ari amafoto ari ubutembere no kuruhuka kw'abakene ngo abana batembereje mu nzuri zitari zitandukanye zirimo inka rwose ngo mushobora kugabana inzuri mu minsi iri imbere nimutsinda Kiyovu mubwire twaragiye tugera ku mupaka tuva ku mupaka tujya mu ya mama fam amwe namwe yabakunzi ba Sunrise yarakubajije ngo ayo mafamu babatambagije ngo murayagabana mushobora kuyagabana mugiye mwatsinda Kiyovu eh nkuko nubundi hano bigenda iyo bishimye rwose bavuga biringa eh nubwo nyuma amacha Kiyovu tubashimishije nubundi famu twagiye ducamo imwe na zimwe ishobora kuzabuka bana baratugabije koko se ninzuri z'abantu baho ngaho cyangwa niza binaha mwazitembereyemo Ya yaravuze ngo ni nzuri z'abantu baho gusa cyane z'abino bikigari mwazitembereyemo. Oya naba papa bina ko nabana benshi babo abenshi harimo nabana babakini bamwe na bamwe bakina muri academy yacu. Naba bye bina. Hanyuma rero reka twigire kuri Tapiva. Sunrise yiteguye Kiyovu ite cyo ni kibazo cy'ambere. Ikindi kuki match mwashyizemo imbaraga ngiye mvuga ko zishobora kuba ari nizambere muri iyi sezo kuva muvuye rubavu kuri rutsiro mugahita mukomerezaho kampo kuva ku wane ahubwo kuva Sunrise yabaho impamvu imatch twashyizemo imbaraga ubundi bavuga ko mu mateka ya Sunrise ngo ariyo kicaye mu ntara yatsinze arere turu Rayon Sport ikipe y'Ikigali ikomeye urumva rero Kiyovu twarayitsinze muri ari turifuza nayo gukora andi mateka gutsinda ikipe y'Ikigali ikomeye arere turu tukayitsindira nawe kuko twarayitsinze Kigali muri Fazari ikindi ikomeje iyi match cyane ntabwo turizera ko tutamanuka ko natwe turacyafite turacyari muri zone itari nziza niyo mpamvu tugomba gutsinda imatch kugira tugire sekirite yo kutamanuka mu kiciro cya kabiri nta suspension nta mvune squad yawe irahari yose kuko hari amakuru ko nka Kawunga yari yavunikiye kuri match iheruka ya Rutsiro nta suspension imwe dufite ni Kawunga na Mbogo bafite ikibazo cy'uburwayi si igihombo kuri wowe kubuza udafite abo bakinnyi babiri bakuru nko kuri Kawunga ni igihombo ariko hano dufite abandi bana rwose bashaka gutsimbura bagakina nta kibazo Kiyovu ni ikipe iri guhatanira igikombe cya shampiyona ni umukino wabatezwe cyane ni Kiyovu wabonye ikina gute ifite imbaraga hehe witeguye ubundi Kiyovu ngiye utanzwe ndayizi Kiyovu narasigaranye ku bwinyi ariko ngiye narasigaranye enteseri rwose ninga yari yagiye mu kice cy'igihugu Kiyovu narayitsinze narasigaranye Musanze kuko tena inga enzi kagamo Kiyovu narayitsinze ifite etienne ifite karisi ifite kamarade Kiyovu twarayitsinze muri are foro yabo ni abantu ni ekipe ifite nk'abantu bashobora kuba nk'abane cyangwa batanu bakomeye cyane cyane hagati ruhande rumwe wenda kwa se rumogo ni ekipe imikinire yayo ndakwize cyane itagoranye cyane rwose irakinika rwose uzahita ikwe ni ekipe ikinika hanyuma Sunrise hari ikindi kintu babemereye muramutse mutsinze Kiyovu nka prime hari nibivugwa bati Sunrise ni ikipe ishaka ifite abandi wenda irimo ikorera ntabwo ariyo yonyine nubwo watubwiye impamvu z'uko namwe mutarizera byaravuzwe nyine cyane kuko twakoze ngo rukari icyumweru ngo hari abari kudufasha ariko iyi rukari ni njye wayisabye kuko dukina na dutinda Musanze twari twakoze rukari iminsi ngo dutinda ntize twakoze rukari iminsi ni ikintu nifuje rero nkuko nari nasabye ubuyobozi bw'akarere ko bwamfasha tugafata abakinnyi tukabashyira hamwe tugategura match ya Kiyovu neza izi ni imbaraga z'akarere ka Nyagatare nta muntu uri kudufasha imbaraga z'akarere ka Nyagatare z'umuyobozi wacu Odari n'abakinnyi na staff technique n'abandi bantu bari inyuma yacu Jiribe nta wabica ku ruhande ko mu karere ka Nyagatare hari abakunzi benshi b'ikipe ya APR kandi APR ihatanye n'ikipe ya Kiyovu Sport nta bafana wenda bayo iyo kipe byaho ngaho Nyagatare bari kukwihengekana ngo bakubwire bati turagukabukira natwe aga prime kisumbuyeho mu gihe wa kwirenza Kiyovu ntabwo mwumva kabisa yari akubwiye ngo Nyagatare hagaragara abakunzi benshi ba APR ni ikipe ihanganye na Kiyovu nta bakunzi bayo bari kukubwira bati dutsindire Kiyovu natwe ibyacu tuzabikora prime kuri telefone ni byabura ariko kumbwira kuri telefone ngiye nk'umutoza utaza kubwira abakinnyi ngo dusure unabitubwire iraza nani kuri ngiye telefone nta gaciro mbiha hano sibye perezida wacu nta muntu uraza kudusura hano turi ekipe turi muri lokali na bakinnyi ni staff na perezida na wundi muntu rwose urakoze cyane amahirwe masa urakoze cyane
urumva ko ngo kuri telefone bari kumwakura eh match ya weekend niba nta kanyenyeri adafite mbogo akombogo n'ubundi amazi gya dakina adafite ngo barahamagara gusa ntibanwegereza Mwase ni chasha kufuka Mwani kwa jiri mana jiri peri Mwani kwa jiri mana jiri peri kanavaro Kanavaro jiri enza chufu Akuza kwa numba Hose ni ngaji ya musika hose Chiovita hafu Mwani tenseri ya raiti nza se ni ngaji ya mwani nasional Mwani musa anze se ni nga Ya bamu irukanye ya tinze chiov Amhae Aru musigira hohose Ye? Hei Ogo rero chiovi za ajende njine yikanda jira yumve ko umusigira Ati ni chipi chinika Ati turashaka kuyongera kuri Rayon Sport. We ntananyura ku ruhanda ati yewe yakinika nayiceka ngewe. Ngiyo ni match ya weekend iri ku cyumweru. Mugiye mateso bavuga ati sani bizi bakomeye arane dutsinda. Izindi match se. Aho amugani niba barabatsinze mu kintu ubanza. Ikigali. Wanagira nako. Kandi babatsinze niba abandi. Nawo bagi wagira nakikangwa aho nyaga. Rega na sezishize nabo bari mu babagoye. Nubyibuka se. Nkeri yaje muri sezishize. Eh. Muri ya sezo yo mu matsinda. Oya. Oya sezishize se bari guhurira hey, sana n'izuko ari mu cyakabye ni bya byo mu matsinda bisanze mu niho sanarize yanamanukiye muri ya mikino oya yamanukiye mu kino amatsinda oya yamanutse nyuma yaho ngibyo match ya weekend ubwo indi match ni Gasogi na Police munyange iyo ntaki munyantware akeneye insinzi rwose yabaye nka nk'uyu wa Chelsea yabaye nk'uyu wa Chelsea Todd Boehly kwa munyantwari wa mugani aramutse kuva yafata ntaratsinda oya byaba bibabaje aramutse afashe police akayobora mu gihe kigatsindwa cyane maze yarangiza akajya muri federation ariko Gasogi kabiyikeneye kuyirusha Gasogi nidatsinda ejo saa 9 izabibaye match ya 10 irabikize idatsinda ntaki hanyuma ibikize ntaki nuko rero ariko federation yo kuri Aimable team manager wa police D yibarutse Eh yibarutse rwose ku munsi wejo Raisa yibarutse Raisa na Aimable Felicitation timu manager wa police Felicitation narengwa narengwa Aimable nso bazakorara cyangwa ni muri konje ya matemi oyagomba kuko ariko se mugabo sinabonye muri kureka amango abaye misirindo Raisa ko ariyo babya Raisa ahubwo umuntu agomba kumunagama gakoma ka rutuku ni mwonkwe mugore w'ikigari ka rutuku araka hanyuma gorira mukura ni match iraho tutatindaho ahubwo apere rwamagana nayo ni match ikomeye cyane ntago ari cyane kuko rwamagana ntago abayobozi bayo bagiye kuyireba nkuko sanarayizi iri gutegurwa rwamagana se nubundi ntiyamye yirwanaho rwamagana nkuko sanarayizi abayobozi ntibaza nyuma abayobozi bakarere nkuko abo bakarere banyagatare bagiye gutembereza abanya inzuri kuki mudatembereza abanyarwamagana nabo ngo mubahumurize mubabereke ko muri kumwe nabo bakunkumura apere nkuko sanarayizi ishaka gukunkumura babihoreye rwose Babihoreye naho mupira wo mu Rwanda pfapfanira ubize imbaraga za kandi hose barahuruye yaba na rwamagana yahuruye nuko ngo urebe ubushyuhe bw'umupira wa maguru ariko uzi kugira ngo umupira wa maguru birashyushye kwa Kiyovu na Sanarayizi ariko birakonje kwa Peri na rwamagana AS Kigali ubundi AS Kigali Rutsiro bidahengamye nyine ruhande rumwe AS Kigali Rutsiro ni match nyine Rutsiro igomba kumanukanira kumanukiraho cyangwa se ikagarura ikizere ni AS Kigali dafite manzi dafite naba bari suspended twabwe Kalisa Rashid manzi igira iburayi Hane rize ntababarira. Eh. Okay. Hane rize akubita byahuranye byo kuvuga ngo uramanuka byo bikurebana. Rayon Sport Marine nayo ntabwo yari yizera buriya no mukino kuri Rayon Sport badafite pressure ariko Marine bafite pressure. Uramenye Rayon Sport tikuramo abakinnyi bawe b'imyakaka nkuko bishyushye zanyagatare nabyo bishyuhe kuri stade ya Muhanga turi. Urumva bashobora kuza gukora impinduka ariko abakinnyi nkabaonana. Niba onana ari kuvugana na za Simba ari gukora ubutaruhuka. Nana warashaka kuba top scorer. Ikibazo bamunazemo se wa musibya ashaka kuba top scorer. Bamunazemo Marine kamukocora mwivi. Nacyo ni ikibazo rega aya makipe arukuntu atuma naho akasubara umuntu ujya mu kibuga ashaka kuvuna nka yanjye. Bajyamo byo ni ibintu by'intego ni. Kuba turamenyera amenye peace cup. Kocore hariya mu peace cup tuzabazaye batamufite. Eh. Najya ni ibindi ariko ikipe ya kabiri niba ufite abo bawere abo bahaje batabona umwanya abo ba Pascal abo bakamara. Oya kubitama b'imyaka ari kurejya kuzana abo bantu bashize b'imishire wakubisemo bagakunkumura Marine bakayikubita ibitego bitanu. Abo ba Arsene Marine bakayicyura. Marine ntibajya bayituma ngo ize ngo iteshe igikombe Lyon Sport. None Rayon Sport uri mwana wagiye nawe ugatikuruka ijyana mu kiciro cy'akabiri ntizagaruka mu cyambere. Marine nayo iracyari habi. Ngiyo rero championnat y'iciro cyambere. Ariko nubundi Bugesera, Bugesera na Etincelles nabyo. Bugesera na Etincelles nayo ni indi match nyine igendera kuri izo za Rutsiro. Ariko bizaterwa byose na Etincelles icyo yifuza. Eh? Yarangiye. Me. Ubwo rero ngibyo byo mu cyambere turi kwihuta cyane.